RedBlue JD. Twese tuzi ko hari ibitabo byinshi bitandukanye kandi byose bibumbatiye ubumenyi, ku buryo umuntu agiye kuvuga ko byose azabisoma atazabirangiza. Hari ibivuga ku buvanganzo, ubuzima, intambara, amateka, iby'ubumenyi bw'insi, imibare ndetse n'ibindi byinshi ntarondora ngo mbirangize. Muri ibyo bitabo kandi hari ubwo bivugururwa bitewe n'amakuru aba yabonetse avuguruza ibyari byanditse mu gitabo cya mbere. Ubwo nibwo tuvuga ngo hariho verisiyo nshya y'igitabo runaka. Hari abantu bazi gusoma kimwe ko ari n'abatabizi, gusa bitewe n'uko isi igenda itera imbere kandi ku muvuduko munini, benshi bari kugenda biga bakagenda bamenya gusoma. Muri abo bose bazi gusoma hari n'abakunda gusoma ku buryo wasanga ari igikorwa bakunda gukora cyane, ariko hari n'abatabikunda rwose ku buryo nubwo cyaba ari ikintu kimugirira akamaro ariko bimusaba gusoma kandi rwose abizi gusoma, ayo mahirwe rwose ashobora kuba yayabura. Kuri iyi si hariho amadini menshi kandi abafite ibitabo runaka bifashisha mu myemerere yabo. Urugero nk'abakristo bagira icyitwa Bibiliya, abayisilamu bagira Koran, mu gihe abahindu cyangwa se hindu yizime igira igitabo cyitwa Vedas. Gusa ntitugiye kuvuga kuri ibyo bitabo byose, ahubwo reka twivugire kuri Bibiliya, igitabo gikoreshwa n'abakristo mu myemerere yabo ya buri munsi. Iki gitabo kirasomwa cyane n'abakristo ndetse n'abandi batandukanye ngo kuko kirimo ubumenyi bwinshi. Bibiliya kandi abakristo bizera ko ari igitabo cyahumetswe n'Imana, ko Imana yahumekeye mu bantu bayo, nuko nabo bandika ibyibabwiye, inspired by God. Ese ni gute twakwizera ko ibyanditsemo ari by'ukuri? Ese wari uzi ko mu gitabo cyizerwa cyane n'abantu benshi kigenda kivuguruza? Ibyo bishatse kuvuga iki? Iyi ni RedBlue JD, ngindi Emmanuel ahishakiye. Mbahaye ikaze mwese. Urubuga biblica.com ruvuga ko Bibiliya ari igitabo cyanditswe mu 1500, kikaba cyaranditswe n'abanditsi barenga 40. Nk'uko bidasanzwe mu bindi bitabo by'iyobokamana, Bibiliya igaragaza ibikorwa nyabyo ndetse n'aho byabereye abantu ndetse n'ibiganiro bitandukanye. Hari n'abavuga ko yanditswe mu binyejana birenga 16. Ikindi ngo ni uko bitangaje kubona igitabo kimwe kigizwe n'ibitabo 66 kandi ngo byanditswe mu buryo butandukanye, ariko byose bikaba bibumbatiye ubutumwa Imana ifitiye abantu. Iki gitabo cya Bibiliya kiratangaje kuko kirimo inkuru zivuga ku mibereho y'abantu batandukanye, ivuga abantu babi, intambara, ingendo zitandukanye, ubuzima bwa Yesu ndetse n'imigenzereze y'amadini n'amatorero. Iki gitabo kandi cyanditse mu buryo bwo kubara inkuru, narratives, kuganira, dialogues, imigani miremire n'imigufi, proverbs and parables, hakabamo n'indirimbo, amateka ndetse n'ubuhanuzi. Iki gitabo hari ubwo giteza kutumvikana bitewe n'uburyo buri wese agisobanura. Ibi bituma bamwe biyomora ku idini runaka ukumva ngo bashinze irindi dini runaka. Ntiwakumva neza impamvu bamwe bavuga ko kunywa inzoga ari icyaha mu gihe abandi babikora nta kibazo. None niba ari uko biri, Bibiliya ni iki? Nubwo tuvuga Bibiliya, ubundi ni ijambo ryavuye mu rurimi rw'Ikigiriki ndetse n'Ikilatini bivuga igitabo. Kikaba kigizwe n'ibice bibiri by'ingenzi ari ry'isezerano rya kera rigizwe n'ibitabo 39 n'isezerano rishya rigizwe n'ibitabo 27. Isezerano rya kera ryanditswe mu rurimi rw'Igiheburayo ndetse n'agace gato kari mu rurimi rw'Ikinyarumane, ni mu gihe isezerano rishya ryo ryanditswe mu rurimi rw'Ikigiriki. Ngo rero Bibiliya ni igitabo Imana ikoresha ivuga ibikorwa byayo ndetse n'imigambi ifitiye ibyo yaremye byose. Nko mu bindi bitabo Bibiliya birimo ibice cyangwa se chapitre gusa, yo ikagira n'icyitwa imirongo mu rwego rwo korohereza abayisoma ngo bamenye uko bayisoma. Ibi kandi binabafasha gufata imwe mu mirongo mu mutwe runaka. Gusa nanone igitera urujijo, ukibaza niba koko ari igitabo cyahumetswe n'Imana, Bibiliya ntagatifu ya Kiliziya Gatolika igizwe n'ibitabo 73. Ni mu gihe bamwe mu bamaze kwiyomora kuri Kiliziya Gatolika bakuyemo ibitabo 7 aribyo Tobi, Yudita, igitabo cy'ubwenge bwa Salomo mwene Siraki, Baloshi, igitabo cya mbere n'icya kabiri cy'Abamakabe, maze basigirana ibitabo 66 muri Bibiliya yabo. Ikindi kandi hari kwa 19 mata ubwo umwanditsi Crit Arnold yanditse inkuru igira iti "Why were some books left out of the Bible?" cyangwa se tugenekereje mu Kinyarwanda, yarabazaga ati kuki hari bimwe mu bitabo byakuwe muri Bibiliya
aha yagaragaje ko mu myaka mike ishize The National Geographic Society yavumbuye ivanjiri ya Yuda. Ibi kandi byateje impagarara mu rwego rwo kwibaza niba iyo vanjiri bazayishyira mu zindi ariko banze kuyishyiramo ngo kuko ntiyanditswe mu rurimi rw'Ikigiriki nk'izindi zose kandi ngo yanditswe nyuma y'uko isezerano rishya ryandikwa si gusa kandi kuko hari n'ivanjiri ya Mariya ndetse n'izindi nyinshi zitandukanye gusa ibi ntitubyinjiyemo cyane ahubwo kwari kukwereka ko Bibiliya tubona ubu hari uburyo iba yaragiye ihindagurika ibi kandi binagaragaza ko bitewe n'icyo umuntu ashaka ashobora kuyihindura mu buryo we ashaka kuyisobanurira uyu ni Dr. Michael L. Brown akaba umuyobozi w'ishuri rya Fire School of Ministry mvuko yasobanuye impamvu bimwe mu bitabo byakuye muri Bibiliya nuko bere kimwe mu bitabo byakuye muri Bibiliya nuko bere ko nta buhanga n'ubumenyi by'Imana byarimo kuko nta kibigaragaza reka nkubaze warusuko Bibiliya uko yanditse igenda yivuguruza ibyo bivuze iki ibi bishatse kuvuga ko Bibiliya hari ibyo iba yavuze mu murongo wayo nuko undi murongo wayo nawe ukaza uvuguruza ibyo yari yavuze mbere ibyo bishoboka bitese kandi mu gihe tuzi ko ari ijambo ry'Imana kandi ko Imana itajya yibeshya reka turebe ibikorwa Imana yabwiraga abantu gukora mu mirongo runaka nuko ugasanga mu yindi mirongo yisubiyeho cyangwa se yavuze ibitandukanye n'ibyo yari yavuze bwa mbere aha ni kuri RedBlue JD ngendi Emmanuel ahishakiye umvi imirongo ngiye kugusomera mu gitabo cyo kuva umurongo wa 20 kuva ku murongo wa 8 kugera ku wa 10 handitse ngo wibuke kweza umunsi w'isabato mu minsi 6 ugikora abariyo ukoreramo imirimo yawe yose ariko wa 7 niwo sabato y'Uwiteka Imana yawe naho mu rwandiko Paul yandikiye abaroma umutwe wa 14 umurongo wa 5 handitse ngo umuntu umwe yubaha umunsi umwe kurutisha yindi naho ndi akubaha iminsi yose akayihwanya umuntu wese namenye adashidikanya mu mutima we iyo mirongo yombi dusomye urayumvise neza yose tuyisomye mu gitabo cya Bibiliya gusa mu bitabo bitandukanye mu gitabo cyo kuva cyangwa simuka Misiri hadushishikariza cyangwa se hadutegeka kubahiriza isabato kuko ngo ari wo munsi w'Imana Imana itubwira gukora mu yindi minsi yose ariko ku munsi wa 7 kaburekera Uwiteka ntitugire ikintu na kimwe dukora ni mu gihe kandi mu rwandiko Paul yandikiye Abaroma yavuze ko hari abafata umunsi umwe bakawurutisha iyindi mu gihe hari ufata iminsi yose akayifata kimwe ibyo bishatse kuvuga ko uko wabikora kose ntacyo bitwaye upfa kuba hari icyo uzi mu mutima wawe ibyo ngibyo bikaba bigaragaza ko imirongo ivuguruzanya mu byo twigishwa bya buri munsi mu nsengero dusengeramo tubwirwa ko iyi si dutuyeho tubwirwa ko iyi si dutuyeho izashira hakaza indi sishya cyangwa se tukajya kuba mu ijuru kubazaba barakoze iby'Imana ishima none se kuki Bibiliya ivuga gutya abo ku ngoma imwe barashirakaza abo ku yindi ariko isi ihoraho iteka aho ni mu gitabo cy'umubwiriza umurongo wa 4 hatubwira ko abantu bazashira bakajyana n'ingoma zabo ndetse n'ibintu by'icyo gihe bigashira ariko ku isi yo ihoraho ntaho yajya ariko se iyindi mirongo nayo irabyemeza umva uko hahavuga ariko umunsi w'umwami wacu uzaza nk'umujura ubwo ijuru rizavaho hakaba n'umuriro ukomeye maze igishingiro ibyo byose biremeshwa bikayengeshwa no gushya cyane isi n'imirimo bigashiraho ni mu rwandiko rwa 2 rwa Petero umutwe wa 3 umurongo wa 10 ntekereza nashidikanya ko uyu murongo dusomye wumvise ko uvuga rwose ko haba ijuru isi ndetse n'imirimo yayo byose bizashiraho biyongeshejwe n'umuriro utanibagiwe umuriro uzatera ibintu bimwe mu bihamya bigaragaza ko Bibiliya hari ubwo yivuguruza ibyo yavuze mu murongo umwe ikaza kubivuguruza mu wundi murongo kandi si iyo gusa kuko yivuguruje mu ngingo nyinshi zitandukanye reka nze turebe n'izindi ngendi Emmanuel ahishakiye iyi ni RedBlue JD kubusanzwe tuzi ko nta muntu wabasha kurebesha amaso Imana amaso yacu aya ngaya yacu ya kimuntu kuko ngo hari igihe Abisirayeli bitotombeye Imana kwihora ivugana na Mose gusa ko bitajya bavugisha nuko babwira Mose ko nabo bashaka kuyibona icyo gihe Imana nayo ntiyabahakaniye yarabyemeye ibasaba kwitegura ariko ngo mu gihe Imana yari iri kuza inkuba zarakubise imirabyo irarabya nuko abantu bagira ubwoba binginga Mose ngo ayisubizeyo gusa icyo gihe Mose niwe wayibonye gusa
gusa nawe ngo yayibonye mu bitugu ntabwo yayibonye mu maso. Umva ko Yakobo yavuze igihe yari amaze gukirana na marayika. Ni mu gitabo cy'Itangiriro umutwe wa 32 umurongo wa 31. Yakobo yitaho hantu Panueli ati ndebesheje Imana amaso sinapfa. Ahawe birumvikana ko yabonye Imana ayirebesheje amaso ye kandi ntiyagira icyaba. Ariko se umva ko mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana umutwe wa mbere umurongo wa 18 umva ko handitse uhereye kera kose nta muntu wigeze abona Imana ahubwo umwana w'ikinege uri mu gituza cya se niwe wayimenyekanishije. Aho ndakeka wumvise ko Yohana yemeje ko nta muntu numwe wigeze ubona Imana n'amaso ye. Ni mu gihe twabonye ko Yakobo we yivugiye ko yabonye Imana. Imana ishobora byose kandi koko hari ibyo tubona tukabona ko iyi Imana itari kubihari bitari gukunda. Gusa nanone hari uwaba uri kunyumva akabihakana ashingiye ku mpamvu runaka w'ubwo afite, wenda hari ibyo abona bimugoye n'Imana ntigira ikibikoraho. Icyo gihe biraguye kumwumvisha ko Imana ishoboye byose mu gihe hari ibiri kumugora. Ngaho nimwumve. Gusa nizere ko twemeranya ko Bibiliya ari igitabo cyahumetswe n'Imana cyangwa se abacyanditse bari barimo umwuka w'Imana. Reka nizere ko ntawabishidikanyaho. Gusa nubishidikanya birashoboka ko iyo abafite impamvu runaka Imana ishoboye byose na Bibiliya irabivuga. Aha ni mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo umutwe wa 19 umurongo wa 26. Yesu arabitegereza arabwira ati ibyo byose ntibishobokera abantu ariko ku Mana byose birashoboka. Iryo jambo rwose riraza ryunganira bimwe twari turi kuvuga ku Imana ishoboye byose ko nta cyayinanira. Ariko kera cyane mbere ya Yesu Kristo ubwo Abisirayeli nta mwami bari bafite bakifashisha abacamanza bavuze ko hari igihe Abayuda bari bari kumwe n'Imana nuko birukana bene igihugu cy'imisozi miremire ariko ngo kwirukana bo mu bibaya birabananira ngo kuko bari bafite amagare y'ibyuma kandi icyo gihe Abayuda bari bari kumwe n'Imana. Ugira ngo ndakubeshye se? Aha ni mu gitabo cy'abacamanza umutwe wa mbere umurongo wa 19 umva ko havuga Uwiteka yari kumwe n'Abayuda birukana bene igihugu cy'imisozi miremire ariko ntibabasha kwirukana abo mu bibaya ko bari bafite amagare y'ibyuma. Wese tuvuge ko Imana yari iri kumwe n'Abayuda yananiwe n'ayo magare y'ibyuma kandi ari Imana ishoboye byose simbizi. Gusa ubwo ni bwa buryo natangiye mbabwira ko Bibiliya hari aho igenda yivuguruza. Kugeza uyu munsi muri iyi si yacu dutuye hari cya umuntu yakora kikazakurikirana umwana yewe kikazagira no kubuzukuruza bakibarwaho cya cyaha cyakozwe na sekuruza. Ibyo kandi hari naho Imana yabishyigikiye koko. Aha ni mu gitabo cyo kuva umutwe wa 20 kuva ku murongo wa 5. Ntukabyikubite imbere ntukabikorere kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha mpora abana gukiranirwa kwa base hageza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga. Nimwumvise se ko uwo murongo uvuga? Ngaho nimwumve n'uyu ubugingo bukora icyaha buzapfa. Umwana ntazazira ibyaha bya se kandi na se ntazazira ibyaha by'umwana we. Gukiranuka k'umukiranutsi kuzaba kuri we kandi ibyaha by'umunyabyaha bizaba kuri we. Ni mu gitabo cya Ezekiyeli umutwe wa 18 umurongo wa 20. Aha naho ntekereza ko mwumvise ko Imana yivuguruje kuko yahise ivuga ko buri muntu azahanwa ukwe. Iyi ni RedBlue JD ngendi Emmanuel ahishakiye. Hari abashobora kuvuga ko wenda ndi kwibanda cyane mu kiragano cya kera cyangwa se mu isezerano rya kera ariko no mu isezerano rishya hose Bibiliya igenda yivuguruza mbega igenda ivuga ibitandukanye n'ibyo yavuze mbere. Kugeza uyu munsi twese tuzi ko Yesu Kristo yapfiriye ku musaraba kugira ngo aducungure. Muri uko kuducungura Bibiliya ivuga ko yagambaniwe na Yuda Isikariyoti. Ariko se uwo Yuda Isikariyoti ko tuzi ko yapfuye ate? Nge simbizi. Reka dusome imirongo ikurikira twumve ko twamenye uko yapfuye. Feza azijugunya mu rusengero arasohoka aragenda arimanika. Aha ni mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo umutwe wa 27 umurongo wa 5. Izo feza bavuze reka tubyite amafaranga kugira ngo tubyumve neza. Ubwo tubyise amafaranga rero namwe yari yahawe n'abatwaye Yesu mbega namwe yamugurishije yajugunye mu rusengero nuko ariyahura. Ariko umva ko mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa
uko havuga. Kandi uwo muntu amaze kugura isambu ku byahaweho igihembo cyo gukiranirwa kwe, agwa yubamye araturika, amara ye yose arataraka. Aho ni mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa umutwe wa mbere umurongo wa 18. Ese ubutumenye ko Yuda Iskariyote umwe wagambaniye Yesu akamugurisha ibiceri by'ifeza 30 uko yaba yarapfuye? Kuko bamwe batubwiye ko yiyahuye, abandi batubwira ko yasandaye amara gataraka. Mu by'ukuri wabonamo imirongo myinshi muri iyi nyanja y'igitabo cya Bibiliya igenda yivuguruza, ariko sinasoza ntakubwiye iyikurikira. Aha ni mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo umutwe wa 5 umurongo wa 19. Aba ari ku mucyo wanyu ubonekira imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza, bahere ko bahimbaza so mu ijuru. Iryo jambo rishishikariza abakiranuka cyangwa bakora iby'Imana ishima kugira abandi babiraho urugero, kugira ngo berekane gukiranuka kwabo maze babere urugero abandi bashima Imana ibyo yakoze. Ibyo kandi bishobora no gukururira abandi gukiranuka. Niyo mpamvu yabashishikarije kwiyerekana mu gihe bakiranuka. Ariko tukiri muri iki gitabo n'ubundi cya Matayo, reka dusome ku mutwe wa 6 ku murongo wa 1, kuko hagira hati: mwirinde ntimugakorere ibyiza byanyu imbere y'abantu kugira ngo babarebe, kuko nimugira mucyo ari nta ngororano muzagororerwa na so mu ijuru. Aho birumvikana ko ibyo twashishikarizwaga noneho tubibujijwe, ubwo urumva wafata iki ukareka iki? Icyo wakora cyose ushobora gusanga hari umurongo muri Bibiliya ugihakana cyangwa se ukubuza kugikora. Mu gitabo cyo gutegeka kwa 2 umutwe wa 24 umurongo wa 1 handitse ngo: umuntu narongora umugeni maze ntamukundwa akazi, kuko hari igiteye isoni yamubonyeho amwandikira urwandiko rwo kumusenda arumuhe amwirukane mu nzu ye. Aho nuko havuga, ariko mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto umutwe wa 7 umurongo wa 11 hagira hati: ariko niba yahukanye abigishuba ziko cyangwa yiyunge n'umugabo we, kandi umugabo ye gusenda umugore we. Kugeza aha ngenda kibaza impamvu twabonye iriya mirongo yose ivuguruzanya. Uyu ni Dr. Robert Palmer, ni umwarimu w'isomo rya New Testament Interpretation mu ishuri rya Southern Seminary. Ese Dr. Palmer, kuki Bibiliya yivuguruza mu mirongo yayo, ibyo yavuze mbere ugasanga ahandi bihakana cyangwa se ikabyemeza? When we look at the words of scripture, there are the words that were... Iyo turebye mu byanditswe byera tubona ko hari ibyandikiwe umuntu, abahanuzi cyangwa abayobozi b'amadini. Ikindi kandi tugomba kumenya iyo umuntu abara inkuru, kandi hari benshi bayibonye buri wese ayivuga ukwe. Hari uyivuga mu ncamake cyangwa akayivuga ukwe, hari uzayivuga ku murongo. Mbega ibyo nibyo tubona. Rearranging of the material chronologically, and that's exactly what we find. Dukurikije urubuga gana web.com rugaragaza ko muri Bibiliya harimo amakosa agera ku 50,000 byo kugenda yivuguruza. Gusa nanone icyo umuntu yagakwiye kumenya ni uko burya Bibiliya ivuga ibikorwa byinshi bitandukanye kandi ibwira abantu batandukanye. Ubwo rero buri butumwe buba bufite uwo bugenewe bitewe n'uri kubwirwa. Bashimiye ko mwabanye nanjye muri iki kiganiro. Iyi ni RedBlue JD, njye ndi Emmanuel Ahishakiye, ndabashimiye. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza, ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora? Ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana, kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari? Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet.
buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese. Kuyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. RedBlue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori, inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internete, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe, uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza, uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze RedBlue JD. RedBlue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 078-36-53-55. RedBlue JD.